So ngayo nguko rero mu myidagaduro bimeze bite witwa Pass aragira ati nje w'umuntu witwa Rick Rick. Oda Pass byari gukorera Rick Rick. Ariko Rick Rick ngo cano zose zizajya zimuvuga azajya nawe aziripoting. Araziripoting ashingiye kuki? Ngo yanabwiye abanyamakuru ngo ntibakine indirimbo ya Oda Pass. Munyamakuru buri gitangaza bureka mbabwiye. Buretse zose ndazifite zose zuzuye. Abo banyamakuru bo buretse gato. Abanyamakuru tuzamenya n'ukuri kw'Imana. Ko babwiwe ngo ntibazakine indirimbo ya Oda Pass. Nk'umuhanzi ibyo byaba bikabije ayo maradiyo mukoraho saya baso sinaya banyuko nawe ukoraho rero siyasoka ariko jewe nta ndirimbo ntakina nta muntu ushobora kuza kumbwira ngo ntukine uyu muntu ntibishoboka keretse ari boss na boss ntiyabikora ya keretse abimbwiye ngo uyu muntu ntuzamukine kandi ubwo urumva ntawe ntiyabikora nibwo tushobora kumva kuri umunyamakuru kumva ufite ubuhe bure ubasha bwo kudakina indirimbo ya Oda Pass n'ukuntu ari nziza nakara guhamagara akakubwira ngo nicire indirimbo y'umuhanzi koko nawe ukabyemera ntabwo bishoboka muri surubu oya abo banyamakuru turabafite bamwe mwatangiye guhamagarwa tuzabota oya ariko nge oya ntugira buso reka rero nkubwire oya buretse reka iyi radio nteranye iyi radio ndi mu kazi mukandaza kujyaho nisanzuye ubundi mbanike ubijyane hariya ndabanika kubera yuko barahari hari na radio ituye hari ndakwiyamye nayo ngo yarahamagawe hari n'umuhanzi runaka w'umuhanzikazi wakoranye indirimbo na Pass banga kuyisohora bitazakinwa hariya izo zose zirahari sheliyo ariko ni gute ubu uri umunyamakuru uhembwa haleluya ukanga ngo gukina indirimbo ngo y'umuhanzi wari undi muntu ngo wabikubwiye ngo ntuzakina indirimbo nene kanisani shaka umukunzi uva kanisani hanyumvire nimutwihamagare mutubwire kuri iyi nkuru y'umuforomo wasambanyije umurwayi wagiye kwisuzumisha ye ariko njyewe munyagwa noneho numvishije ngo wasambanyije inka ngo yarayisabye ngo yumvishe ngo inka yabiye ngo ubwo yumva ngo ngiramuhaye oya ngo ntiyayo babarumbwize ukuri oya ngo yarayisabye ngo kuriya ngo inka ziba ziri kuza akuwe uzi ko mwagashije ngo arayegera ngo arayireba ngo nayo ngirabira ngo yumva ngiramubwiye ngo ngwino ndongore ariko ngo kabyara tuvugishwe muba mwamweye ibiki hari umuntu wanyarukiye arabwira ngo ariko jaguze ikusetsa ngo rero ngo abadepite ntibashyireho andi mategeko akakaye ngo kuko uyu baramuha umwaka umwe ngo kandi usambanyije umwana n'imyaka 25 ngo benshi barihisha mu matungo ndetse ntabwo ibuka n'umwe wigeze gusambanya ingurube ibaza ayiteye inda buriya bayishyize muri onapu buriya bahise bayihimba ibinini bituma idasa cyangwa iriya nka yaracuze oya akusha akora kare inka yarabiye irakubwira ko ngo ngwino ndongore wacyo gora niyo ngo abamama ngo baratashe ngo pungwe yawe ngo kubwira ngo habi nimba ari nde ni Habimana ni kubwira Imana wakatsinda ni kubwira oya ariko sha ni kubwira ni mbe kubwira Imana we ngo yewe ukavuna icumu we ngo nguyo ni inka ngo ndi kuyireba ngo agasiri ako kabo ngo yarasunikaga ngo yakumva nk'inka ngo yari akumva nk'inka ngo yaryohewe ariko shamana ariko rero nibe n'uw'inka na wa wundi wo mu gatsata nawe yasambanyije inkoko ngo akajya yumva ngo irateteza ngo ikahunga ati ndumva nshaka gutera ako nabwira umubyeyi ufite umwana none wasambanyije inka cyane yasubiye wasambanyije ingurube ngo arayireba ngo ingurube ngo iri muri ndafu ngo vaya twuzuze icumi ngo twuzuze ndizi ngo ariko abana gaza niwe barahirwa ntumva reka twitabare ibintu mbona muri iyi mihanda bitumana kuramara ariko nta muntu urarongora shampo y'imodoka nga tubwire ko uru nayo biba bimeze uzagerageze nzaguhiriye yanjye cyangwa ngo arongore urushishi afata urushishi ngo tubwire ko uru nayo biba bimeze
yahisemo. Akojele kama guzi. Nimuduhamagare mudibitekerezo kuri uyu mufromo wasabanyije umwana w'umukobwa w'imyaka 19 mwebwe murabyumva gute va mu nka shamwana. Ndakwiyamye. Nayo ngo yarahamagawe. Yarahamagawe hari n'umuhanzi runaka umuhanzi kazi wakoranye indirimbo na Pasi banga kuyisohora. Itazakinwa hariye. Izo zose zirahari. Sheliyo. Ariko ni gute uburi umunyamakuru hemba. Haleluya, haleluya. Ukanga ngo gukina indirimbo ngo y'umuhanzi warundi muntu ngo abikubwiye ngo ntuzakina indirimbo. Nene kanisani. Chakumukunzu vakanisani. Anyumvire. Nimutwihamagare mutubwire kuri inkuru y'umuforomo. Wasambanyije umurwayi. Wagiye kwisuzumisha ye. Ariko ngiye mu nyagwa noneho numvishije ngo wasambanyije inka ngo yarayisabye ngo yumvishe ngo inka yabiye ngo bwo yumva ngo ngira muhaye. Oya ngo ni yayo. Babarumbwize ukuri. Oya ngo yari ibyagiye. Ngo kuri yamwe inka ziba ziri kuza. Akuwe uziko mwamwagashije. Ngo arayegera. Ngo arayireba. Ngo nayo ngirabira ngo yumva ngira mubwe ngo ngwino ndongore. Ako ngo kabyara. Tuvugishwe mu mwamwe ibiki. Ari umuntu wagerutse. Aragera ngo ariko jaguzi kusetsa. Ngo rero ngo abadepute nibashyire handi mategeko akakaye. Ngo kuko uyu baramuha umwaka umwe ngo kandi usambanyije umwana n'imyaka 25 ngo benshi barihisha mu matungo. None se nabwo ibuka n'umwe wigeze gusambanya ingurube. Ibaza ayiteye ayiteye inda. Buri abayishyize muri onapu. Buri abayise bayimba ibinini bituma idasa. Cyangwa irihanga yaracuze. Oya. Akusha. Akurekata. Inka yarabiye irakugara ku ngo ngwire ndongara wacu. Oya. Zari zari. Mama ngo baratesha ngo pungwa yawe ngo kubwi ngo habi nimbarinde ni habi imana ni kubwi imana okatsi ni kubwi oya ariko sha ni kubwi ni mbe kubwi imana we ngo yewe ukavuna icumu we ngo iyo ninka ngo ndi kuyireba ngo agasiri ngo kawo zara kuzo ngo yarasunikaga ngo yakumva nginga ngo yari ngakumva nginga ngo yaryohewe. Ariko shaman. Ariko rero ni menu winka na wundi wo mugatsata nawe yasambanyije inkoko ngakajya yumva ngira teteza ngikahunga ati ndumva nshaka gutera. Ako nabwira umubyeyi ufite umwana none wasambanyije inka cyane. Ese wasambanyije ingurube? Warayireba ngo ingurube ngo iri muri ndafu ngo vaya twuzuze icumi. I'm going to go to the house. Nimuduhamagare mudibitekerezo kuri uyu mufromo wasambanyije umwana w'umukobwa w'imyaka 19 mwebwe murabyumva gute va mu nka shamwana. Ndakwiyamye. Nayo ngo yarahamagawe. Yarahamagawe hari n'umuhanzi runaka w'umuhanzi kazi wakoranye indirimbo na Pasi banga kuyisohora. Itazakinwa hariye. Izo zose zirahari. Sheliyo. Ariko ni gute uburi umunyamakuru hemba. Haleluya, haleluya. Ukanga ngo gukina indirimbo ngo y'umuhanzi warundi muntu ngo abikubwiye ngo ntuzakina indirimbo. Nene kanisani. Chakumukunzu vakanisani. Anyumvire. Nimutwihamagare mutubwire kuri inkuru y'umuforomo. Wasambanyije umurwayi. Wagiye kwisuzumisha ye. Ariko ngiye mu nyagwa noneho numvishije ngo wasambanyije inka ngo yarayisabye ngo yumvishe ngo inka yabiye ngo bwo yumva ngo ngira muhaye. Oya ngo ni yayo.
babarumbwiza ukuri nginga oya ngo yari cyagiye ngo kuri yango inga ziba ziri kuza akuye uyu muziko mwagashije ngo yegera ngo nayo ngirabira ngo yumangira mubwe ngo ngwino ndongore akunwo kabyara tuvugishwe mu mwamwe ibiki ari umuntu wagerekiye aragera ngo ariko jaguzi kusetsa ngo rero ngo abadepute nibashyire handi mategeko akakaye ngo kuko uyu baramuha umwaka umwe ngo kandi usambanyije umwana n'imyaka 25 ngo benshi barihisha mu matungo ndetse nago ibuka n'umwe wigeze gusambanya ingurube ibaza ayiteye ayiteye inda buri abayishyize muri onapu buri abayise bayihimba ibinini bitumidasa cyangwa irihanga yaracuze oya akusha akora kandi inye yarabiye irakugara ku ngo ngwire ndongora wacyo ngize hano zari zyaje gara ngo mama ngo baratesha ngo pungwa yawe ngo ngakubwi ngo habi nimbarinde ni habi imana ni kubwi imana ukatsi ni kubwi oya ariko sha ni kubwi ni nimbe kubwi imana we ngo ngo yewe ukavuna icumu we ngo ngo yo ninga ngo ndi kuyireba ngo yarasunikaga ngo yakumva nk'inka ngo yari akumva nk'inka ngo yaryohewe ariko shamana ariko rero nibe n'uw'inka na wa wundi wo mu gatsata nawe yasambanyije inkoko ngakajya yumva ngira ateteza ngikahunga ati ndumva nshaka gutera ako nabwira umubyeyi ufite umwana none wasambanyije inka cyane se wasambanyije ingurube ngo arayireba ngo ingurube ngo iri muri ndafunda fungo vaya twuzuza icumi ngo twuzuze ndizi ngo kabare yagaze niwe barahirwa numva reka twitabare ibintu mbona muri iyi mihanda bitumara kuramara ariko nta muntu urarongora shampo y'imodoka ngatubwire kuri nayo biba bimeze uzagerageze nzaguhiriye yanjye cyangwa ngarongora urushishi afata urushishi ngatubwire kuri nayo nimuduhamagare muduhe ibitekerezo kuri uyu muforomo wasambanyije umwana w'umukobwa w'imyaka 19 mwebwe murabyumva gute va mu nka sha mwana